Mwaramutse. Uyu munsi ni umunsi wa 50 wa challenge yacu y'iminsi 75. Tumaze iminsi 50 buri munsi dukora ibyo twiyemeje. Umuntu yakikomera amashyi, ariko urugendo ruracyari rurerure. Dusigaje iminsi 25 ngo dusoze, ariko kandi iminsi 25 tuba dusoje challenge y'iminsi 75, ntabwo tuba dusoje gahunda yo kwikunda. Murabyibuka yuko iyi minsi 75 ariyo gusiza ikibanza, ubundi akazi ka nyako kazatangira nyuma y'iyi minsi 75. Ngewe narwaye grippe, ariko ntabwo ari grippe yatuma nica challenge yanjye. Ndi mu kamarishe, ninkavamo ndahita njya gukora ya siporo nkora ya HR 12 week 3.0. Uyu munsi ndatangira icyumweru cya gatandatu. Welcome back. We are starting week 6 of my HR 12 week 3.0 program, and we are not messing around today, my friends. We have Mugire umunsi mwiza.